ntabwo yabamwica kuri iyo Biriya ni ndenga kamere na zonosida ntabwo bisha kuri iyo kubera ubwo erega umuntu muri ano ni cihe ngaba mukubisa icuma muno ibintu byose byorurutse mbese nyine namara byose byose uryame gutyo ugarana kuri iyo n'uburukuja mu nzu ukabona ubwo muramba kuri muno Nanone nyuma yo kubaha ikaze mu biganiro bya MIE Empire utwemerere dukomezanye ibi biganiro mu gace kazwi nko mu Buganda bwo mu Rwanda na gace gaherereye mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'igihugu ni mu murenge wa Muhoza aha haravugwaho urugomo rukabije cyane nk'agace kihariye kugeza nubwo bica abantu urupfu rw'agashinyaguro rwo kubakuramo amara babakubise inyundo n'ibindi ibi n'ibindi ntutandukane n'ibiganiro bya MIE Empire harmonici. Baruri hararuguru muramba. Turamamba twabise tusanga hano bakumunje. Kumva ko yakubituye rugaro yaragiye kwiba hano mu ngo zana. Byavugaga nandi byo. Numubano nyine bari kuvuga muri rusange guko twabise dusanga byabaye. Hano ruguru y'abantu batuye ruguru. Niho bafite amakuru afatika. Mu buzima busanzwe mwari mu muzi? No ari umudamu wari uri hano mu bishyimba yashwanye n'umugabo we niwe wumvise umuntu ari gutaka ajye mu gutaka kwe rero ubwo aramubwira byumva nawe undi muntu ari kuvugira hepfo yo nguwo bakubize aramuhamagara ngo ndi kuvuga ibyo yavuze yego aramuhamagara ukumuhamagara ati ndyamisha undara muryamisha nuko yarari kuvuga nge ntabwo nari mwari musanzwe muzi uwo mugabo ndamuzi yitwaga nde ntabwo bavuga papa kwizera none se ko bitugira ko twumvaga ngo ni umujura bwo yaba ari umujura nuwo kwicwa nge ntabwo uko muzi ntabwo narinzi ko ari igisambo abonaga ari umupapa wiyubashe umusirimu ugiye ukaba nagiye kurangura utuntu ntabwo narinzi ko ari igisambo nabyumvise ibi bintu by'impfu nk'izi rero nejo byakongera bikaba bamwe batumujura we mbese igihano cyo kwica ko cyavuyeho mwabyakiriye mute nk'abaturage baho byabereye ubwo twabanye natwe batwica gute tambutse none se utambutse niba uwo bamwishe ibyo joro kandi ngo yaravuye kureba umupira Murasaba ko hakorwa iki rero hacukumburwa icyabo waba babigizemo uruhare murasaba iki dusaba ko hacukumburwa wabigizemo uruhare none se ni byiza ese mama ahugeze mu kubita amaso ejo oya ntabwo namukubisa nagize twumva induru ari gutabaza ku muntu baramwishe baramwishe noneho uyu mugabo wa hano arasohoka mu gusohoka ubwo natwe twese twahise dusohoka ati bisha umuntu si bamwiciye tugiye kuraje kunyereka hari rusanga umuntu ararambara yabamwishe nta mubamenye ngo birutse ngo bagiye duhamagara n'abandi bose barabyuka ntabwo twamenye abamwishe noneho mu gihe tugihagaze hano tubona umuntu aturutse hano utuye hano hirya yambaye ikabutura igeze umu tuturaho umuntu afite amaraso ku maguru hageze umuganga wa hano n'abandi turamubwira tuti hari umuntu tunyuzeho ameze gutya na gutya afite amaraso bahita baje iwe baramuzana arasobanura asobanura abantu babikoze maze kumukubita ngo bahoze bari kumukubitira aha haruguru yabanyuze afite amaraso ikabutura arabavugisha se oya ntabwo yavuze twari duhagaze hano turakangara ntabwo yavuze ariyo mpamvu twamuketse nyine yari afite amaraso no kubikabutura y'umweru nuko abo bagabo bahise baje kumufata baramuzana ari gusobanura aravuga abamukubise bahereka bari kumukubita si abantu bahatuye iyo bamukize Abanyuraho ntiye nababajije ati ko muri hano? Ntabwo yigeze atuvugisha. Yitwa nde? Niyo mpamvu twamukeje. Ntabwo ari umujura. Uriya mugabo yahoze apimira inzoga hano ku kabaye. Arimuka yimukira hano haruguru hantu bita ku gasozi. Ntabwo ari umujura na hafite kabari. Ntabwo ari umujura. Kuri ndibyo ndamuzi ntabwo ari umujura. Ubwo makamwe baba bamukije. Mukeka iki cyaba cyaratumye wamugirira nabi? Ntabwo mbizi.
nje ku giti cyanje ndi gukeka ko bamutangiye bakamwambura noneho akaza ari kubirukaho bakamukubitara hari iwamo ndiko ndi kubikeka none se bamuhoye iki ntabwo ari umujuru bari kwitwaza ngo ni umujuru ariko ntabwo ari umujuru abantu batakorwa iperereza bamenyekana babigize mu ruhare bose mwe murasaba iki nk'abaturage baho babafate murasaba iki mwe babafate babafate babafata basobanura ico bamuhoye ewe witwara ijoro reba kuva saa 5 turi hanze abantu bose bose twagiye turababyutse buri wese yacitse impuya yacitse ubukendera no guteka tuguteka kare kubera ubwoba erega umuntu nkuru yanicihe yabukubitibuye kagutsinda mu cikoni n'ukuri jewe nadutse mu gitondo ntabwo nari mpari mu gitondo kare ndaza nsanga inteko bari hano bari hariya nsanga umuntu ari hariya aryamye hariya yambaye ubusa bamworosha agatenge ubusa butarika butarika butari kuko yakavutse mu nda ya nyina nsanga bamukubise icumi mu ibintu byose byururutse mbese inyina mabo nuko ndabaza nti ibi byabaye ryari bavuga bati guhera saa 5 twe twicaye hano ijoro ntuyira hepfo ariko ntabwo numvishije ntabwo numvishije induru barangije rero nasanze panda gari imodoka y'abapolisi iri hariya n'indi modoka ihari nuko bakora ibyo barakora baratubwira bati nimwigireyo twigira hano nuko turaza ariko kandi mana bamukora ibyampuranze ariko na n'ubu uri kuja mu nzu ukabona ubwo murambo uri mu nzu kubera urupfu rwe ngo ufite n'ubwoba nukuri muhangayitse gute turahangayitse kubera kuko bishe uwo muntu natwe niko batwica abantu batari kumenya ngo yari umujura ntabwo ari umujura ntabwo ari umujura yari asanzwe akorera hariya kandi ngo yari umudemope niko numvaga arangije yagiye mu iyo ku gasozi niyo yapimiraga ubwo rero bari biriwe bari kunywera ngo mu rukereza abo basangiye rero nibo banaje baramwangiriza bamwangiriza harahara nabo bakabafata nabo bakabajana n'ukuri none birabyo kumwe n'amaraso nta nubwo ari byiza ibi nibizakomeza upfuye wese bakamwita umujura oya nta ni umujura ntabwo yapfa kuri iyo ariko ntabwo yabamwica kuri iyo biriya ni ndenga kamere na jenoside ntabwo bisha kuri iyo ntabwo bisha kuri iyo na jenoside ntabwo bisha kuri iyo bari bamukuye mu busa bwose bwose imyenda mwambura imyenda nk'ingiye byose byose uryame gutyo ugarame kuri iyo barayijyanye ntabwo bayijyanye ipantaro yari harambitse uruhande uti ibintu urugashinyaguro gakomeye n'urushinyaguro gute mu kefi kuri ya koko siga umuntu umeze kuri ya w'umubyeyi wabyaye abana babiri ukamwanika ku gasozi uzi niyo bamucana akaboko nangwa n'akaguru bakamureka akagenda ariko ntibamugire kuri iyo ibintu by'ubwambuzi aha birasanzwe ariko birasanzwe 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 hano bahise ubuganda bahitiriye ubuganda birasanzwe hano hitwa uganda ubu yigo kuki bahise ubuganda mama nuko rero babangirizaga abandi bakica abantu hari niba nkuru numva ngo niho haba akanyanga zikorerwa cyane murako ntaziheruka oya turi kuganira agace k'ubuganda bw'umuntu ushaka akanyanga naha yazaga mbere ariko mbere mu myaka ya mbere none hakomeje urugomo havutse urugomo nyine ariko ntabwo ari we wa mbere wapfa hamaze kugwa hari uwaguye muri rwebeya arenze umunani komera nyakubaho muri aho neza komera wari uri aho urebe ko tuba tunabizi urabona banditse mpaye nzi ko turahura reka reka turaho nyine ni ibi bibazo ntihera naba mbeshe reka ndabifite ntihangane ndetse mbire uyabirebe rwose eve ariko kanyanga yari imaze kugabanya kanyanga yari imaze kugabanya kare wenda uranyibutse aya kanyanga yaracitse nta kibazo wenda mbasobanurira si biki ko mbabwira ko ari urugomo yari urugomo nyine ngo ko ari urugomo yego ahubwo kanze mbabwira abantu hari nk'uwa sinibuka umwaka ko nta myaka itanu irashira witwa Ndazigaruye Pascal wa musaza w'imbi ntibamutaye muri rwebe hariya hirya hari icyo bakurikiranye bakoze
yagiye bakamushingura buca bamutaye muri gwebe yahoze aramwira hano aho hijya aho bitaga mu Buganda. Hara ara umugabo witwaga Matini. Hara hepfo. Si bamutaye mu kiraro hano hepfo, hano ni muri Kabaye. Yebo yarashinguye. Hari witwa Nizeyimana yishe umugore we. Hano hepfo. Ejo bundi bafungiye muri gereza ya ntuza ya ari igisenyi ya Nyakiriba. Hari witwa Jonathan bamutemeye ari hirya barafunzwe bakatiye imyaka irindwi. Jonathan ari kuri Nyamagumba ariko naho hirya bitaga mu Buganda. Hari n'umuntu ugeze gucibwa akaboko hano haraguru igihe bafataga wa mugabo hariya ntuza agafungwa ariko nuko urukiko rwamukireho urubanza. Rukumva? Mbona ari benshi. Sinayivuze ndi kubeshya. Bose bagwa aha? Aha muri Kabaye. Reka komeza tubwire abo bantu. Hari umugabo utuye hari kuri kaburimbo witwa Kanyamurera. Umuhungu yaramutemye mu kuboko yagiye kwivuza ariko ari koroherwa. Naho hakurya gatoya. Ni rukereza ariko ni si kimwe si karitsiye ni zimwe si byahoze ari Kabaye se uretse ko hari imidugudu bagiye barakata byahoze ari Kabaye. Hari n'uyu mugabo bishyeje ubundi witwa Francois uyu bishyeje ubundi yitwa amazina ye yose urayazi? Ntabwo nayabura yitwa Francois ndamunzi yari n'umudemobe yahoze acuruza ari Kabaye. Ibyo bindi by'abajura ntabwo nayimushinga. Hari n'ibindi byinshi, hari n'umwana we wahahirye mwamubuze wawundi batemaguriye hano yo kwa ntuzi Muhire ntibamutemaguye hano nka saa mbiri saa tatu hano bagatema imipanga akabona anagikurikirana aho uwo nguyu yaguye baramutemye mu minsi ishize. Kanyamurera ubwo we namuvuze ni umuhungu we wamutemye bajyana ku bitaro barabimyimyika birarangira. Ni na byinshi, hari n'ibyinshi n'abagabo bashwana n'abagore n'iki byose bakarwana bigakomera. Nta kibazo wewe muhangayikishijwe gute n'uru rugomo? Uru rugomo se? Yego. Nese ndabivuga ntahangayitse. Ubu iyo mbivuze kuki nabyanditse se? Ahubwo tubura nawe tubibwiye n'uwabikurikirana n'uwanabikubwira nawe ntunabikurikirane naho byagira ntibabikurikirane. Ese kuki usanze nabyandi murasaba iki inzego zo hejuru? Inzego zo hejuru nyine inzego zo hejuru ifo kuzisaba icyo twazisaba ni ntibakamanuke baje ngo umuntu yapfuye ngo nibo bamanutse baje bamanuka hakiri kare bafashe abaturage babigishe naho kumwigisha byarangiye ntacyo bivuze. Mu busesenguzi bwawe ubona urugomo rugirwamo izihe mpamvu koze agents ikibisunikira ni iki urebye niba ari abantu bagera muri abarondoye ariko ikibitera umuntu yabona ari iki kugira ngo anakurikiranwe? Ni ubugome busanzwe ntukavuge ngo ni inzoga ni iki ni ubugome baba bifitiye unabarebye nk'abo baba bakoze ibyo na famiye zabo ntiziba zimeze neza. Iyo umugabo ari gushwana n'umugore se umugabo agatoro ku rugo akagenda abana ntibaba bareba? Ni agace kadashobotse kadasobanutse ana niyo mpamvu ngene nabyanditse. Nk'uwo w'ejo wundi wadufashije byagenze bita amakuru wamwumvisha uyu w'ejo wundi na yacuruzaga urwagwa akagura ijerekani akikoreza umwana umwe ubundi agafata kandi k'amacupa arindwi akazamura akajya gupimirira ku gasozi hitwa muri Buhoro. Rero n'ejo muri njye nabonye avuye kurangura anyura hariya ku santire akaba n'umunsi yapfuyeho yari avuye kurangura aragenda atereka inzoga yo hirya ageze ahanywera hitwa mu rukereza hano hakurya
bigeze nijoro twumva ngo yapfuye ngo yaragiye nakubwiye ni ibintu karemano bafite mu mitima yabo ubugome nabivuze ni ubugome nutaritswa azicwa ukumva nutarishwe wende yaragambaniwe urugomo rwo bararufite inzego zishiremo imbaraga zihari aha hantu zishiremo imbaraga nubundi ibyo bakita mu Buganda kanyanga zose zarazigaturiza aho bita mu Buganda zivuye za Uganda nyine ariyo mpamvu bahise Buganda ariko inzego za gipolisi za gisirikare zarahagurutse bakora operasiyo sine kwa none ikomeye cyane barabireka ninde ariko bababiretse rero ubwo bugome baba bufite ubwo rero njye navuye mu rugo njya kumureba ukuntu ameze ndahagira ndahamusanga icyo nakoze naratabaje nanjye mu gutabaza ni umugabo umwe wantabaye mbere turagenda tumugeraho mukura mu maraso yari aryamyemo mushira ku ruhande byo kuzana igitenge wanjye n'umutwiki sanze afite ibise jambaye iki akeni yari yambaye yarambyeye ngo ni musige ati kintu twavuga uko bari kukubwira niko byari bibi nawe ariko ngo wari waraye aho ngaho mu masaka byata ngo wari waraye hanze Nasi nasibana za komerekanyije amahenga. Wamaze kuyakira? None wakora iki? Abagore baha baracyakubitwa se? Bagomba gukubitwa. Nawe ukabishyigikira ko kubitwa se? None. Wari waraye mu masaka. Wakubwiye ko nari mu masaka twe twararanye munje nawe. Akayise ku krakayika. Gomba kuyanga. Nase ukugize ikibazo no kwakurikira mu buyobozi. Oya. Ariko abantu bati bagakwiye kuba nyura mu muryango bakunga nejo atazagukubita akakwica oya cyangwa hari no makosa barayawe umugore rurakayisha mama waruraho muraho amakuru ubwo tuganira tusa n'abasoza ubona iki kibazo hano ngo byagenze gute iki kibazo kiraturambiranye inaha ngaha kandi kiratubabaje kuba umuntu yabari no gutaha bakamutangira bakamukora ibintu bya mfurambe bakamwica n'urupfu rw'urubozo rungana kuri abyo se ababyitwara byatubaje kandi nta mubyeyi waraye mu nzu ni ukuri wari umuntu w'umugabo bamwambika ubusa bakamusatura inda amara agasohoka twese twarababaye ariko ukuntu bimeze twagiye kubona tubona inda yasatutse none ncadutaganira umuntu asize ababyaye kabiri tugiye kubona tubona yambaye ubusa ubwo turashima imana uyu mugabo wibutse ko uyu mugore yarakoze kuko ari uko y'abantu benshi umuntu nta n'umugabo n'umwe ukirinda kiba barafunze abantu kandi abakozi barabiyicariye ibaza kugera kubutera umuntu iri abamara kumwicira bamba tutware intumbi baje kuyicumbi kandi wara murashima uyu mugabo wakubise umugore akarara hanze turamushima ahubwo dufite icyo tumugura twamugurira kuko yarokoye uramugabo baragiye kumujyana muri rwebeya baragiye kumuta muri mugunda ngo bazavuge ngo ni ubusinzi yaguye muri rwebeya si byo mwana we rero ubwo nguyu amaze kubabona yana ratabaje ati nababonye banamwiruka banamutera n'amabuye aratabaza nawe yirutse mu baturage niwe nawe aradukinguje mwese babona atarakoze neza mwese ubona amakuru bagiye kuja kuhutera muri mugona muri rwaba bari barabona bigenze bite murabona baramusatuye ukuzi basatura nk'umubyeyi bakamukuramo mara ni bya ferabeto bamukoresheje natwe twarababaye turababye ariko ngo akagace ngo musaza yaduhaye urutonde rw'abantu barindwi umva uyu nyine amaze kuba umuntu wa kangahe uyu menzi amaze kuvuga gatatu hari uwitwa Costazi hari uwitwa Matene
n'uyu musaza hari n'undi w'umuhira wahano batemaguriye hariya nawe baramutemagura atashe hagati ya samuye ibi bintu bitayaga none se aha hantu hananiye igihugu muri make kuci hatajya ku murongo nk'ahandi ahubwo mwadusabira ubuvugizi inzego zo hejuru zigahagara wenda akaje bapanga wenda hari n'irondo rya gisirikare kuko atari n'irondo rya gisirikare ufite imbunda ntacyo twavugana uko kwa kanina telefone kumanywa yihango nta muntu wagukiza bashaka bakakwica abantu bareba n'ukurebera guca gusa ntabwo bagukiza Wanuana warute gutemagura mu maso. Si uwo muhire se. Mu muhira tuye hano baramutemye ubu ngubu no kufite telefone nkaza bakayikwaka bari kureba ntagiye uvuga ngo batiyemeye mu muntu bita ntibishoboka ubwo yuvuze nawe ngo yemeye nawe nuko yara bakwiye. Murasaba ica karere ngo kite kuri aka gace. Murasaba karere kuko akashira inzego zishoboye zigashaka abantu benshi bakaduha umutekano bakaturinda. Mbese bagakoresha iyo bwabaga n'Imana ikabafasha bakareba ukuntu babigera naho twebwe turapfuye turashize kuko ntabwo tukivuga nta dufite urusorosore rubi rwose ruraturembere rwose mukora uko mubishoboye ngo bahise Uganda nibuga ego ibintu birakomeye hano umukecuru batemye ubabagamo na gatisha amaye nka dada ngo bahise mu Buganda hanyuma se izi nkoni zikubitwa abagore zo kuki hano abagore bagikubitwa none se abagore none se twabigenza dute ku mugore hari yandikiye inkoni Niyo kuza tiyeme hari umuntu araburaye ko bamukubita wavuga uti mwana buzi karamu hari umwa umubyeyi agakubitwa wabigenza Izo ngo nizanditswe nande Ehe ni satana nase ndavuga ngo ni imana Ubu ngo murara mu binano muvandimwe ari hano Naramu rwose byemewe n'amategeko bugaca ntumenye ngo narayemo nakaramu mase nk'isigo tuvuta twahuruka gira ngo naraye deka inzara nyinshi Naraye hanze Naraye hanze cyangwa cyangwa namwe mu mwasomye Oya habaga nige none si none si ura mugabo yapfuye ari inzoga zimwishye Turi kuvuga kubaguri ihohoterwa ryo mu kubitirwa ubusa ubusuko nzu umuntu kubitwa kandi ataje namukabara ariko uramo mugore we yari yaraye mu masaka kuko none sisi bari bamwirutse none ninzoga ze zamwirutse we nta nubwo ari yanyweye n'ukuri sitwegeranye se ntabwo ari yanyweye ariko imana yarakoze arara hanze kuko yaroko yabantu benshi ariko umugabo yatubwiye ati ireta nitita kuri aka gace abantu barashira mbese hararibye twashobora nimba hari batwima hari bakadushyira mu midugudu ntabwo simbizi menze badushyira mu midugudu hari n'aha tukahahiga harya hazwi kwa ikazina aha ngaha ni kabaya ariko bari babahise i Buganda ni kabaya mu midugudu wa murenge wa Muhoza izi nkoni z'abadamu hano kuki abadamu bagikubitwa handi byabaye amateka nkoni ngo mwarazitsindiye pe byabaye amateka ariko urebye ni ubusinzi bw'abagabo umugore aravuga ati nta byo kurya umugabo akubita jihadi ariko urebye ahanini ni ubusinzi sanzoga baninze guhita i Bugande atari ukunanirana ariko njyewe kanongera nsubira inyuma mbasabye mbisabiye aka gace ni ukuvuga impamvu abantu bidegembya bagakorera abantu ihohoterwa barakora ibibi abantu bakabarebera ariko reka mbasabe dukorere ubuvugizi aba bantu mubafate byibuze babe intangarugero babi ntangarugero wenda n'abandi bacihishe bakwihana ahantu hose aka gacurebye ni bose ni buri rugo n'inkoni z'ibyo by'abagore ubu mwaramenyereye ariko namwe ngo murasoma abasoma akayoga mwamwanyweye mukatesha umutwe abagabo hari abanywa ariko ntabwo ari twese hari igihe umugabo asinda buri munsi nta birayi by'abana nta kijumba kareba kwihangarira umusinzi uburaye mugasahinda rero kamutera sahinda kabaho kocaguye none ugahitamo kwirarira mu kinani ngo mutise aho kugira gukubite umucika karukibundamira hariya bugaca nuko none kandi haraje uburinganire muntu ufite uburenganzira none bwaza gute kubera bwa businzi none burahagera mbese hariya abantu babipfa ariko hanze ntibabe babivuga ntabwo mbizi iryo hohoterwa rishingiye ku gitsina ngo nk'umugabo akaza akavuga ati utise ko wabona wasinze tahashe ntiwahashe none nje wazumbaza iki none nje wazumbaza iki wasinze nta kijumba wampaye nje nakwemerera akabara gukubisha mukanye ati hindukira ka wabwire ntabwo byashoboka none iki kibazo ubona cyake mukagute sinzi niba bashiraho amahugurwa wenda hari bagahugura abagabo n'abagore sinzi kuko nibanga riba kuri komeye bibera hano hihishe biragoye kugira batobore babivuge biragoye ariko abenshi bati tukoreshwa imibonano mpuzabitsina nawe ugahato kugahato none yaba yasinze mukabivuga naho gute ni ikibazo ni pi ni ikibazo ni ukuza ari kwegura nyine nk'uru guhide ukintumbi nuko nyine mbaye hadata umera ariko nyine iyo gahunda igomba gukorwa n'abashakanye ariko no mu nzira hari igihe ugenda bakagutangira
ariko inaha ngaha byo gutangira byo ntago biri turi kuvuga mu rugo n'umugabo mu rugo ryo nitegeko utabyemeye byo nuko kwica yakwica ibintu sibibaho gute none none yavuga ati wa mugore biragenda bitse si mwaba namwe muva niyo mpamvu twari kwana bigize ibanga oya humura mama nanje ndubatse nanje ndubatse ntiyahashe uraburaye uraye wubamye haje ati mugore warabirinduka arakubirinduye wabwiriwe waburaye ni wanga ni inkono none wabigenze tupfaga kwemeruka karega ukareba ko bwacu akundi byagenze kandi kirari igikorwa abantu bose bagomba kwishimana ntago bibuko ntago ibyo babyemera rero babikora kugahato nanuko bigendaga ubwo ikindi kindi nakongeraho uyu mugabo wapfuye uyu mugabo wa Prode yaguye muri ziriya ngo zahari iyo mutemwe akanageze ne haraharuguru ngo bisi Buganda bamaze kumwica niho bamutere nabo baramudutwerera niho bamuteretse na hari iki ngo twerera none sisi bamudutwerera twebwe amazi gacu ko gari hano bamuturukije rawo urabona bataramudutwerera twerera n'ubuhisi none Nuno abona tari cyakoza kukidusira. Naho tugiye none kuri iryo hohoterwa ribera mu buriri. Murasaba ko hakorwa iki? Ko urumva ari kabije. Haje hakorwa ubwumvikane. Niba abantu baratubwiye bati bari banga ribera kure kuburyo no kugira ngo umuntu atobore bebegoye cyane. Niyo mpamvu turi kuri koraho. Mubona ari nk'iki nzego bireba cyangwa ministeri y'umuryango n'uburinganire ari nk'iki yashyiramo imbaraga kugira ariko ibyinshi biterwa n'inzoga abayanyweye akazi asinze we urashonje wiriwe mu kazi k'imvune kubirinde guco n'inzara yose nawe wabona ugiye kujamo n'inci ukaburemeye none wabigenza ute bagako barubiye none twakora iki uransikije uturega gatuzu ukabona none wabigenza ute saje kunyicira mu burisi nakwemera imfuni nuko zagwireza ikabanyici si nukwemera gakora ibyo arangiza nuko bikaba mahoro nuko ntabuna none agira umugisha nkaje mu gitondo agwa 1500 kashima imana tayagwa na gukanyura none si nkuko mugenzi wanje bivuze araza nta nico wamugane yaguhereje akavuga ati nibutemeye soka hanze urare hanze wakwanga wakumurara hanze rero biriya bintu rero abenshi babikoreshwa ku gahato nuko batabivuga ku gahato ariko mbese bataguhahiye weho ubwo wavuga ngo iki ataguhahiye ni ukwemera kunguza kuki muvuga ngo nihohoterwa se none se tahohoterwa ko ibintu bikora mu byishimo mucha kubashuka mwangira wenda na wakabyemera kuba ko nta kintu wayaguhahiye yabaho ngo ariko nikungu mama ntabonye usobanutse ndakomera ariko mwihangane usobanutse usa n'umuntu ushobora gutanga ibitekerezo bifatika mama bwenge mugenzi wanjye ndeka tugaruke irihoterwa wowe urarivuga hiki kurikije uko ubona nk'umuntu mukuru nakundi ba irihoterwa rya hano ryo nuko aba bantu nuko bafatira umwanzuro kubona umuryango umwe wafata umuntu ukamukubita ukamwica kugera igihe havamo umwuka ni umuryango umwe wabikoze mbese umuryango umwe dore naho haragura urugo rumwe bamwiciriwe barangije barakurura barazana barampamagaye ngo ninze ndebe nsanga umuntu yashizemo harya buri uri mudugudu cyangwa umutwe bari bafitanye amakimbirane se byo mwumvaga basi wapi ko batanaturanye se hanyuma ari gutaha duranyuroga hano gutya ari kuje ari kuje abantu bataka gace ni batakitaho ibintu birakomera oya babafatira imyanzuro rwose abo bantu babafatira imyanzuro kuko barahemutse bamwica inyica rubozo ku buryo buhagije kuko nje naramubonye ni haha mu kubungera iri kugabanuka bundi kuko namubonye aho mbere ninje bahamagaye ubonye ameze ate baramujomba ibyuma mu muno mu mutwe munda bari bajombye micyuma barakata mararasohoka bamwambika ubusa buri usibye uriya mubyeyi wari waraye hanze waje akamworosa umwenda tugize amahirwe tukubona n'umuyobozi n'abadamu tuganira twabiganiriye n'abo muri cyuve bati nihohoterwa turi gukorerwa unashinzwe imibereho myiza y'abaturage nibyo bati inshingano z'abashakanye ni ibintu byagakozwe ku bwumvikane batari kubera ubusinzi turi guhohoterwa araza agahirika niwe unsekeje ati ni uguhirika nk'umurambo iyo muganirira mujya mubyigaho mu nama uburenganzira bwanyu ngo bwubahirizwe tujya tubyigaho ariko kubera abagabo akenshi tuba tutari kumwe nabo baraza bagakora ibyabo kubera ko baba bakoreshejwe n'inzoga nyine gute dusobanura icyo kintu neza nk'umuyobozi pe banyoye inzoga bakaza bari guhohotera nyine wa wundi wasigaye mu rugo kandi ntazi uko yiriwe ntazi uko abana baraye akaza bari gukora ibyo avuyemo nyine akumva ko bari muri mudi imwe kandi batari kumwe bigatuma rero bahita bashwana umugore niba ari ngombwa agasohoka
mbese ntibahuze kubera ko ntibahuje nyine iyo baga mwaganiriye gahunda zicyamo neza abantu bati wahindukiza umuntu wabwiriwe mwabana none si sibyo byababyayi bavuze nibyo gute iyo babwiye bati tuba twabwiriwe koko buri aba babwiriwe kugera rero bahuze n'umuntu wahaze biragoye ese ubwo uwo muntu izo nshingano zazuzuza neza yanasinze mese urukumva byashoboka gute ntabwo byashoboka gute nyine nukuvuga ngo mwabari hi abafite ibyo bitekerezo n'undi afite ibyo bitekerezo nta hantu baba bahuye baba bahabanye niyo mpamvu biba bidahuye munwanyi wanje uyu muntu uba wanasinze izo nshingano zazuzuza neza si no kugutera ibibazo ahubwo none nuko gutesha umutwe nyine nawe ugasigirana ibibazo gute none si gahunda abayemeye kugeza igezweho neza kujyana nawe ndusigaye nibura wishimye kandi ntiwakwishima uburayi ntabwo bishoboka ariko iyo mwishi iyo wiyaguhahiye mwanaganiriye neza urishima nawe akishima nta kibazo mukanaseka oya ntabwo usobanuye neza ukuntu atuzi izo nshingano agusigira ibyo bibazo kandi ari wowe wanagushize mu bibazo none si ko namwe mumbwiye ko mwubatse iyo ari umuntu mwaganiriye yaguhahiye mwishimanye muri mudumwe weho ntarangiza ukumva nawe uraneze ariko iyo yuko gahunda zitagezweho ntabwo nawe unezeye nuko uza pipi ni pipi mpandi byagenda utiki waruvu ngo igisambo gute nubwo bari kuvuga ngo ari igisambo ntabwo yigeze aba ni igisambo kuko yapimiye hano kukaba kuva kera kuva kera ndamuzi imyaka ibaye myinshi yarahapimiye hari ahirya kukabaya ntabwo yigeze yiba niyihirya yaragize yari n'umusirikare hu none ibi ntibizajya bica umuntu bati ni umujura nyine ni kubimutwera nuko bavuze ngo igisambo ngo bagomba kugifata kigapfa kandi uriya mugabo rwose n'uburyo yarahagazemo ntabwo ari n'igisambo kuko yakoreshaga amaboko ye sawa bimeze bite hano amakuru yaho ameze ati umutekano umeze ufashe nta kibazo cyangwa ufashe nta kibazo wivune ino sinzi uko bimeze abantu bigize igihe bicara basigaye barazana ubwenge bwinshi cyane bakazana umuntu yawe wakubona agatelefoni ugomba kuba wabona ugatwara wakubona agakweto keza wakubona wabona ukajyana ubwo ni uko bimeze nyine ariko noneho nta kirengera dufite gute kirengera dufite ni uko tubwira abayobozi twabibabwira ntibagire icyo kuri kuvuga gahoro nk'ufite ubwoba ariko ngo abayobozi gute abayobozi nyine ibyo bisambo biba bidutera n'iki byose bikirwa biri kuyobote ubundi igisambo kigomba kuja hukije niki akababaza bati mbese mwirirwa ariko barabafunga bamara kubafunga mu gitondo bakaba barabafunga ubundi babafungura rero ubwihebe bwabo bugakomeza kuko nguko ni n'abagore abagore nabo ntabwo abagore nabo sinzi ko mbibateye hari igihe uba wagasomye wagasomaye no ugasanga inshingano wahaye umugore we nawe bidashoboka mugaserera mwaserera habura bwihangane mu rugo mukaba murasiye mukarwana cyangwa ahubwo tubivugisha ukuri harimo n'uwo usaba iyo serivisi akayikwima byashoboka none si none umugore wumva ko yahawe ijambo nyine yakumva ko yahawe ijambo wamubwira ibyo ashaka bimubwiye yakuba ati njyewe ndi umugore n'iki byose inshingano zanjye ntazubahirize wagera mu rugo nawe ukaba tumeze ko ndi umugabo n'iki byose ngo bahawe ijambo ni n'agahato kahaba hari igihe wenda abagore hari kuko bose ntabwo ari bamwe nta kibazo yego abagore bose ntabwo ari bamwe hari igihe wenda utaha wataha ubundi ugasanga umugore we mugashwana mwashwana wamubwira uti guca na guca tereka data ubwo rero nibwa bushamirane nyine mugakora ku ngufu ngo mufata ku ngufu gufata ku ngufu z'ibyo byashoboka ahubwo ubona baramubwihangane we haba ubwihangane mukaba murasereye ikagenda guca nabo umurambo hano umurambo Suzanne wari uturutse wabonye ndetse wavaga ahise wa hirya vuba nari njye ntuye aho bambyukije nijoro ariko ntimubaze byinshi aya ni amaraso uko byumva kuba nanjye nabigenderamo kuba ko iyo ahubwo nicyo twabaza gukimara kubona bibaye wakoze iki njyewe se abo twe ntabwo turi urukiko nakoze iki kwa ntibyaribyo ntasaze umuntu yapfuye nagomba gukora iki imirimo zanyu bamukubitiye iryo ngiyo ariko abantu bavuga ko mwarimo uri kunywa mwese
ntabwo yari ahari ndi kukubaza wa mugabo turi kuganira we ngo twibwirane twibwiranye mu mwanya wanjye batuye no bitagaragara biki umuntu hano bakamuza nanga niba mara kuboneka nje nzabare Wabara tugiye ukavuga. Ntabwo mabwiye se. Oya ruko. Yende mabwiye nti bahamakuru neza. Yababwiye nti abantu bakubitewe hiryiriye. Bamukubitewe hiryiriye. Bamuzana hano. Kandi urugo rwaje nu. N'uyu nguye. Noneho rero abamenye abamukubise ni mama yakugaragara. Bamaze kubona nje bo nzabareka. Nzabareka maziza kukuntwerera. Umuntu w'umupfuwa no kugira ngo mfungwe kandi rero wabikoze ntabe nta nabizi wafunzwe noneho oya njewe Yesu baha kai mu muhanda hani wawe none se iyo umuntu apfuye hano ni urugo hano ni urugo hano ni urugo hano ni urugo bamukubita iryo ngi bamukubita iryo ngi none bakaza kumushyira hano none ubu ngubu yabazwa ne mujya mvuga ibyo muzi ko biri watuganira nawe umusambo yaraje aje aza mu nzu aje mu nzu araza arahonda kwa ishingufuri y'ishingufuri ubwo nyiruga barumvise n'umupangaye bumvise barahubutse baraje baje basanga yageze mu nzu basanga yageze mu nzu bavuga bati waje gukora ikintu udukika n'udukika baramufata mu by'ukuri koko baramukubise bamaze kumukubita bavuga bati cova hagende aragenda ageze hari agararyama niba wenda byarabaye ngombwa ngo hapfire ni ngombwa byarahapfiriye abayobozi barabizi bazacugura ubanze uko babizi none ni ngombwa kujya n'abaturage baze uho bajeho bigerekeranye bavuge ibita ibyo bakubita byo mwarabyumvise bamukubita yari umujura mbese muri rusange niba nibyo twashaka ko mutubwira bose nk'ubu muraba tudatwaye ibintu byuzuye ariko mwarako yari afite amatindo yicishije ingufu n'urugi mugiye gukora mwasanga rwarahongoye ubwo yakubiswe n'abandi yazanye n'ibintu yari afite ibintu by'icyuma cya cyuma bagiraga cya cyuma bahatishaga n'ipensi yanabiteye no mu nzu iwo mu panga yagiye iwabo Amaze kubigezaho kuko bari bamugwabiranyije bati wari gukora icyo umuhumu abitamo aragenda mukubitaho baramukubise ariko rero bamusanze mu gihe bari kubara amakuru bari gushyiraho ngo bamwishe ngo nabicanye ngo niba bazica ikaritsiye yose niba bazagira gute kandi atarabicanye mu by'ukuri impanuka zibaho nimureke kuvuga ngo muvuge n'ibitavugika baravuze ngo niba impanuka zibaho pe Yesu ubu yaje gukora iki mu rugo rw'undi yaraje afungura inzu y'undi sasa za nijoro yaje gukora iki hari we urumva uri umuntu mukuru mwivuga ngo mushireho n'ibikabyo ye kupfaho yarapfuye ibintu byarabaye niba byarabaye nimuvuga uko biri ariko mwivuga ngo mushireho n'ibikabyo ndabona uri umuntu mukuru hari umuntu akanyitse yarapfuye koko none yango baje kumushyira ku irembo rye baje kumushyira ku irembo rye se yabahagazeho hariya igikari cyose kiriya ko yari ari hariya se bari bamujanye kunuza nayo kuvuga ngo baze mu mushyiro yabonye hari kumutera akamujyanaho data uwo muntu yari umujura wari umuzi wigeze wumva ahantu handi yibye bavuze ko n'ubundi yari amaze yarifunguye amaze amezi abiri bari baramukata imyaka itanu atashye imyaka itari mbabazi za kagano yari igisambo ariko cyo abantu bibaza bati se igisambo cyo cyicwe ugomba gupfa kuko barashyingirije abantu none nawe ubwe aba yinjiye mu nzu aje nawe ubwe agufatirije yakwica mu gihe umubonye mbere rero nawe ugomba kwita abantu ugomba kumutaka byabaye impanuka byabaye nk'impanuka none rero abaturage babonye ibyo ngibyo ahatabuze babaka ibintu birabaye reka tubivuge uko biri ahubwo bavuze bashyizeho n'akarusho bakoze impanuka ntawitababaho mirongo bazajya bagafungura gusa nk'amwe mushaka iki kumva uwo ngo azabarega nubu nagenda aje kureka urinda ubarega si ikirego nta kiri mu buyobozi ubuyobozi si ntibugifite neza azaba ari kuja kurega ibindi mukecuru uti niyo bafungwa bazarekurwa cyangwa bazabakatire na zero ibi byabaye byarabaye
none rero niba byarabaye niba bivuga kubishye ariko be gushiraho nibika cyane ko dufite n'ubutabera butabera ikibazo kiri mu butabera nibareka ari ubutabera bukikore nkuko bubiza bravo twikwandika